Oh, masih ada. Yes, Sikati. Komera. Amakuru mwa. Amakuru yanjye ni meza, nta kibazo ko twaraburanye ariko. Sha igihe kinini pe. Mwaruka kera kuri wa mugabo urutwa jabone imoroki. Sha none se uwo muntu byaje kugenda gute ngo iyo accident byaje Wa mugabo ashana amujyanye kwa muganga amenyo yose yashizemo amutiza yanjye agera amahirwe ambera imbwa bya danje. None se ko muruka so bamukubitira hari abamufunga ngo yaviyoye byagiye gukemuka gute sha? Rero sabwa ari kapo yashamane yamutanze avuga yuko ngaruwe ngo baviyoye. Yashamye yangaye nundi yari imbwa. Anganda ko nta mugabo bamupfumuye ndakora gupfumura amazu birangira mukweze umwe ruhara. Umva yewe tuve muri ayo ngayo. Aho nashaka gutumira dore tupange za gahunda z'ubukwe. Ibintu wansanya mu rugo tukanasangira. Ahubwo avuga ko ubwo nanjye zaremereye nawe kaze ngurebesha. Sawa nta kibazo ntuza. Gate. Sawa shamariza ukuwe. Sawa murakoze. Sawa amenyo we. Sawa nta kibazo banguka. Sawa murakoze. Bashara ne. Wera ne. Umvano sha. Boss, nakwitabye. Mbasha. Akubura nubwo ubona nubwo tuba mu midugudu leta yagize neza hari inzu tusigaye turaramo reke hahane twabaga twikanga ko imvura nigwa turara mu bishanga sha. Ariko nyine leta yadukozeho tuba ahantu heza nyine nta kibazo. Imvura yagwa, umuyaga wagwa, waza, byose kimwe. Ubu tumeze neza. Ahubwo cyo nari nkwamagariye ndumva nshonje ndashaka kurya neza uyu munsi. Ndi kumva na yambwa sekateri igiye kuza mu kanya kandi urabizi igifu cye urakizi. Ngomba kumwitaho nyine nk'umushitsi tugaragaza ko hari intambwe. Sibyo? Ngo yeranje nk'umuntu mukuru nawe mu mutwe ureke ubuhoni. Umaze iminsi ugira ubuhoni urarutaka uraruniha. Ibyo ntabwo mbishaka. Babasereye mu mutwe bamenya akazi. Sibyo? Ukora akazi. Kinyi boss ako kantu urangirijeho ntabwo nkakunze ariko wenda ko wahereyeho ko ni sawa gushaka ikintu nkuzanira. Uravuga ngo ndi igihoni ngo umutwe harimo ibivumburi. Gusa nawe ufite akadefu ko kubyuka ugenda ijoro ugiye ubundi bugiye hehe? Fungura buri kanya. Ariko burangiye imizi ibindi ukuzanye kandi biragufasha biraza kugabanya igenda ryawe ryo mu nzu hanze ngaho kuri toilette numva mbaza gafunguzo kuri toilette. Niyo mpamvu ngiye kugushakira utuntu twiza turibuze kuba twagufasha nyine kubigogorwa ryari ryakorwa neza mu nzu. Sibyo se boss? Ni ndumva utangiye kuba amacuwa umutwe uko kunyitaho ibyo ngeneye nkeneye ariko n'akantu utangiye gucishamo gatari bye. Byigenda by'inzu bi ntabwo bikureba. Reba jya ugona usure unye unyare ubundi uryame urye. Ibi ntabwo babikureba. Mwogera ushaka utuntu duke twiza twatuma umuntu amererwa neza. Sibyo sha? Niba naguhannye iki ni igihano iriya muvuma yawe ugiye kunesha umutwe wagiye kunnyonnya nk'agaca kabuze feri mu nyo yako. Yamandazi nuyamara ndakeka neza yuko problème yawe irabirangiye uko byagenda kose. Ako se harya bakamwera ose ndamuzi mwizi. Byose nabizanye, nzaniye full package. Nta kibazo gifite. Oya, nta kibazo. Nawe humura. Leta bera muri andro. Reka nkuzanire agasahani ufite yo kunywa. No boss, uko byagenda kose amandazi aramukora pe. Kase. Surprise! None se ibi ni ibiki? Boss, njye narebye cya kibazo cyawe wari ufite, avuga ati byaba byiza nkugura akantu keza, ariko nyine akantu ko kurya kari bufate mu nda, ako nyine kakaza no gusiga kagize ikintu kakuvura. Ndabizi rega nawe nubwo uri kwijijisha, urabizi ikibazo ufite ko kigomba gukira rwose. None se uko ngiye ndya amandazi? Kose boss, ushaka kumbwira ko utarya? Ushaka ko yanyigisha uyu munsi se? Wowe uri umwarimu se? Ndabizi ko yashaka, uretse numve. Boss, dore rwose urakwiyashaka, akira amandazi urashaka. So kurera imbwa zituma zikumenyera. Njye urangarura amandazi? Njye uko ubizi nsanzwe ndya amandazi? None se icyo gitekerezo wagikuye cyo kugira ngo ujye kungura amandazi? Ega boss, nawe mbaza icyo ushaka. Nabonye nyine ka kabazo wari ufite ko guhora ugenda amajoro ugiye kuri susu, igihe ibintu ukemura hari inyuma kuri toilette, avuga ngo mushakire umuti wagufasha. Ariko nibwo utashaka, uranangira ariko ndo kurya amandazi. Niba utashaka nta kibazo, uretse witonda. Uri kurya amandazi? Uri kurya amandazi? Ariko imwe ryataka reka tubivuge. Gabanya amagambo. Uri kurya amandazi uba witonze, ninjye wakuguriye. Shana urasuzugura pe. Njye mu amandazi. Amandazi njyewe. Akose boss. Ziba. Ubuze ibintu byo kundira imbere noneho ubwo ushaka gusobanura iki? Njyewe urifata ukangura amandazi. Dore cyambere cyungiza ameza, ntabwo ushaka ko nkoraho. Ndakubita. Urifata ukangura amandazi. Njye niba mu kazi wambaye no kuba imeza birimo ntabwo mbizi ibintu. Boss, uzi ko ibintu bisaba umutima ukomeye. Njye rwose ntabwo ibintu wampaye akazi ko gukora, ko ntabwo wampaye akazi ko kuba imeza. Njyewe urangura amandazi. Amandazi. Uzi ko ibintu byo gufata amandazi mu ntoki utemerewe kuryaho ari bake babikora. Mu mafaranga yanjye amandazi. Yewe kumbwira rero ukuntu nteye. Njye ukuntu nteye. Njye nariye amandazi guhera 2-2 nkikora ikiyede ku Kibuye. Uri kumva ndayarya umva nyacikaho ndanerekwa njye rero n'ikindi kintu uzabaze n'ikindi gihe rero. Kumva. Guma aho ngaho amabere yantuye. Witonze. Amandazi sha. Mwakira. Ubundi fata ukarya amandazi ukangabura amandazi waba boss uraboss. Nagere genda cyangwa boss. Nagere nta muntu ubura amandazi. Nta muntu ubura amandazi. Wa mugabo. Magara yambwa nayo zirya amandazi. Umva sekate. Shaya. Nowe ntawe kuta wa mabye wa mubyindiwe. Umva. Niki? No dusangire kano kantu. Hari ijya gato. Imva shambere yo muri bitwane yarwaye gute yo mu menyo ariko nari mbonera nkayirya. Nyine ba bantu bari kuntegurira ubukwe. Banzaniye gato. Ahubwo se ubamubaze. Ahubwo nawe wigikurire ntuzagira umugore cyangwa wara bisubitse. Wowe ngiye nibyo turabiganiraho nkurye kuri gato. Zareka zano nanga. Ewe. Kaze mukato wa mugabo. Ego Marizu. Yewe. Simeze bite? Jya urya ibyo wahawe. Iri gutuma abantu batabyara. Izina ry'Imana. Ariko nashe da. Yewe amakuru y'imisira. Ubukwe ukuntu bimeze. Turi kuresitora mu kwa gatandatu. Kuko nibwo iwabo bazava South Africa. Ujya witonze. Ukumva. Bazava South Africa. Tuzakora umuhango i Gicumbi. Umuhango. Uko gufata irembo ni le 12. Le 12. Ni le 12. Ibyo ni ibyo wahawe. Ugira discipline. Niyo mpamvu barashatse no kugira pare na baturiye ikigo iki. No. Le 12 nyine nubwo tuzagufata irembo. Le 12. Noneho. Reka mbe cya gihoni cyanjye kigikoze shate. Acha ejo cyo uzamara kugira uzakimese. Ukirukana mu nzu turukana. Ndaje. Yego mukire we asigariye ku mutwe nk'ubuhiri. Banze bandoze. Sikate none se sha umuhango rero ukuntu umeze. Umuhango. Ntabwo mbishoboye. We Rene ngwino hano ndebere. Uzi ngwino hano Rene ndebere. Reba yambwa izambera pare kandi itazansubiriza mu itente. Mama yake na mama. Iyo ni inda cyane indogano. Arye ntago ari indiriye. Cyangwa muri kunyinisha mwayabitse. Oya ntago mwayarye nibibaho. Yasize yuzuye nkuko yampaye. Patro, amazi bandusha. Amazi tugahabwa urweso.